Chita Magic Pasteri inzahuke buriya nitwe twamutwaye nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagiye kunywa amaraso ye nange narindi Asiya ibi bintu harimo nta kuntu yabataza impamvu yabyo ntibishoboka kandi ari umukirisitu ntago bijya bibaho ibi bintu ari kunyura mu rero birimo inyungu kuri we birimo inyungu no ku mana ya Asiya asenga kuko ibi bintu bimubayeho ntago ari we birangiriyeho ntago wabukorera imana ngo utinyuke wicare kuri kamera imbere y'abana batewe Pathogène assise. Imbere yasi. Uze kwirata ngo wanyweye amaraso y'umugabo we. Uze kwirata imbere y'abana babuze papa wabo. Wabwiye ngo yemwe ba ni nge wanyweye amaraso ya papa wanyu. Ibi bintu ni ibintu noneho byaranandenze umva ko mpugura. Bamwishiye carubozo ringana kuriyo. Asiye. Kandi n'abana baba bireba. Noneho haje undi uvuga ngo yanyweye amaraso ya Theo yanyweye amaraso ya Theo sha abana ba Theo bari kumureba umugore wa Theo ari kumureba abakundaga Theo bari kubireba arabivuga nk'ubifitiye uburenganzira arabivuga nk'aho hari amaraso y'inkoko kuko n'urupfu inkoko iyo zipfuye nta kibazo nkajya ngo ni amaraso y'inkoko yanyweye wajya ngo naye ihene yanyweye abantu bafashe ku buzima bwabo bagomba kubutanga niyo mpamvu mubona ubusambanyi ari bwishi no mu basenga ndi bugere ku ntego icyo ushaka kukubwira umuntu yicara avuga ati ngewe hari intwari nibitseho mfite intwari zigomba kundwanirira nkabona ayinzu mfite intwari zindwanirira nkabona yo kujya muri salo mfite intwari zindwanirira abana batanu ngenyine si intwari ntizihari mfite intwari Muna akicara ati haveri iracyahagaze ntago nzabura umugabo ndijomba mu gituza geto ahita agira ate ayishyura mfite intwari ikibero cyanjye hari umugabo se wakireba agasubirayo izo ni intwari Muna akicara ati intwari zanjye hano ngo bagenda bacimbagira bacinya inzogera bacimbagira uzababona hariya mu mugi rwose aho imihanda ihurira mfite intwari zanjye ntereka amaso ariko nasomye ijambo rivuga ngo intwari zawe zizagwa mu ntambara intwari zawe zizagwa mu ntambara njyewe rero kugira ngo ibi bintu mbishobore Guri kibanza Kabeza munsi isoko na Rubirizi miliyoni 19 kugera kuri 38 Bugesera miliyoni 2,800 Nyamata utombora ikindi ishyura mu byiciro na miliyoni 6 Maranyundo bigereho na Marshal Rio Estate Chita Magic Reka ngusuhuze nkwifurize ibihe byiza wowe ubana natwe wukurikira ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi tugushimiye kongeye guhitamo Chita Magic. Nizere ko uri mu bihe byiza natwe nibyo turimo. Mwebwe mudukurikira abari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda, tuzirikana uruhare rwanyu, tuzirikana comments zanyu, tuzirikana ibitekerezo, tuzirikana buri kimwe cyose gituma uyu muryango mugari wa Chita Magic ukomeza kwaguka. Gira ngo murabizi ko ku munsi wejo twa celebrating abantu 1,500 hiyongereho nabandi benshi utaha turi gu celebrating 600 cyangwa nabandi nukubera mwebwe nukubera support yanyu ariko ntibagiwe nabantu bagaragara hangaha tukaganira ku buzima bwa buri munsi iyobokamana n'ibindi bitekerezo muranzirikana abarundi badukurikira abanyamurenge badukurikira abanyamasisi badukurikira n'abanyarwanda muri kwisi hose ikaze mu kiganiro tugiye kuganiriza Uyu mama witonda cyane mwiza w'umurokore witwa mama Charlene ariko izina rye nkunda yitwa Emerita ikaze kuri Chita Magic ikaze mu kiganiro cyacu ndabyishimiye cyane murakoze umerewe neza meze neza ndashimye imana sige usana Charlene cyane yego cyane ariko cyane ubwo nje narinzi ko twasaga na kera ni cyane ari mu bihe byiza ni umuvuga butumwa nkuko nari ntangiye mbivuga akaba abarizwa mu itorero rya ADPR niho wenda azwi cyangwa wenda mwebwe mu muzi uyu munsi ariko si ho honyira akorera ivuga butumwa arikorera na online kuri YouTube channel ye yitwa
Mama Charlene official ushobora kugenda ukayirebaho nawe ukareba ibiganiro atambutsa kenshi babijyanye n'uwo murongo abamo niyo mpamvu musaba ko iki kiganiro cya mbere tugiye kugirana dutangira dusenga Imana kugira ngo ariyo iza kuyobora ibitekerezo byacu cyane cyane we kuko ari we mutumirwa kugira ngo tugire ikiganiro cyiza nganya nuwo Mama Charlene turagushimye nyakubaho Imana tugushimiye kugira neza kwawe uduhaye uyu munsi w'umugisha kugira ngo ubwami bwawe burusheho kwaguka kugira ngo abantu barusheho kumenya iby'ubwere bwawe kugira ngo bamenye ibyo ukunda n'ibyo wanga kugira ngo abantu bamenye kugira neza kandi kuruhura gatabara ni byinshi turi bukore muri uyu mwanya utwungure ubwenge n'ibitekerezo kugira ngo nuturebera muri uyu mwanya unezerwe ku bw'iki kiganiro dukigikire twese n'abadukurikiranye kandi bose mbasaba uyu mugisha ku bw'iki kiganiro mu izina rya Yesu amen amen arakoze cyane umwanya mwiza nk'uyu tuba tubonye gutangira twiragiza Imana ntacyo bitwaye kuko nange nahuye na Mama Charlene 2018 batari 2019 ariko kuvuwa umunsi kugera uyu munsi nibwo bwa mbere tugiye kuganira muri kutureba ntabwo ari bwo mpuye nawe gutya n'ibindi bihe turahura ariko uyu mwanya ntabwo aba ari mubi niyo mpamvu twaguteguriye na juice nziza cyane imeze gutya hari urubuto rumwe udakunda twakuyemo narukunda ngo mufitanye beef narukunda muri ji banza umve niba bimeze banza umve niba nakonje kubahirije Imana ntaho itazangeza nizere ko rero abantu muri kutureba mumerewe neza mugende kuri basigaye bananyigisha uko ngo nkwe kunywa nuko nkwe gufata ubu bari bwo bwate bafashe nabi kirimo aha ntukundira abantu ako nibyo eh bajya babinyigisha ukore neza ariko byose ntabwo babigoye kinderega ntari byo tuba tutamenyereye yego pe ari byo tuba tutamenyereye gufata ikirahure ntabyo ntago bizi barambwe ngo ngifoke ngo gifata nabi ngo nakuto gufatisha imoso icyuma kikagiye buryo ariko ntabyo ariko tuzabimenya eh nubwo twaba ari utuntu wowe wumvaga tudakeneye icyuma ugifite hafi ukakatisha gatoya eh nimbuto se ntabwo uziko bazirisha icyuma oya ngewe ndakaraba nka oya umuneke fata umuneke ukakatamo uduce twinshi ntabwo bira na ukuriye cita kweshya ni kubi ukabanza ukawudekora ibaza umuneke nubwo yaba ari uriya munini ukabanza ugakatamo uduce twinshi uri butegurira ariko wenda nk'umutware cyangwa abashyitsi safu cyangwa undi muntu wubashye n'undi muntu wowe ubwawe se ariko njye sinshobora kukata uko ngo nzana wurye ese Mama Charlene nuko iki abagore bo mu Rwanda mwita kubashyitsi cyangwa abandi bantu mu tubavuze ngo ko bakomeye kurusha mwebwe ubwanyu cyangwa abagabo banyu iryo kosa ntago nge narikora ngewe ntago nge ndikora burana kiza muri rusange ariko nziko hari akantu tugira hani wacu oya karahari kandi ni usanga itasi nziza mufite niyo mushitsi isahani nziza niyo mushitsi ibyo narabikosoye iwanjye nange ariko niko nari imeze niko byari bibeze isahani nziza oya guteka neza gutegura neza ugasanga ni ibyo umushyitsi ariko bira bintu ntago ari byo ariko uziko umugore yemera kikopesha kugira no kwikopesha n'inyama kubera umushyitsi none umva kandi kantu ujya guhaha nk'imbuto n'ibindi bintu ese ufite abashyitsi ako nkibaza umushyitsi uruta umwana wanjye hanyuma wenda waba watetse inkono zingahe kuko njye inkono imwe sinyikunda inkono zirenze imwe ese ufite abashyitsi nateguye hari abari bugusure ariko se Mama Charlene wahereye mu rugo ko umuntu yakarabye akambara neza arabate ugiye ati none ugiye oya iyo ni umuco mubi ibi bintu ndashaka kuzajya nabyo mbikisha tujye twikunda twikunde mbere y'uwo mushyitsi nanjye nibera umushyitsi n'abana banjye wumve nimba nta mushyitsi abana banywere muri mironko plastique igikombe cya plastique igikombe gishyushye mu gikombe cya plastique sibyo cyangwa ujye ubimanaginga ku buryo bitamene abana ngo amatasi barayamena njyewe ubisahane nziza nsiganye itegura abana banjye bakarira ku meza mu bisorori byiza ukaba ufite abana bakarira ku isiniya zazi n'iz'ibyuma sibyo ariko waza umushyitsi ukamuhera ku isahani zaga abana batayimena ariko uyu ni umuco wacu nanjye nuko nari ngenda bivuga gusa biri rusange cyane usanga mu ngo nyinshi zacu
urugo ruremera bafite abashyitsi baremera bakikopesha baremera bagakodesha amasahani amarushe meza bakayatira n'ibisorori byiza kugira ngo abashyitsi nibapfundura batagucisha amijisho urabikise kandi bagusuye nibyo byawe kandi tureke kugira n'umuco wo gusekana umuco wo gusekana ntabwo ari mwiza niwo muco utuma umuntu agenda akagura imbuto z'amoko yose kandi bakamurebera minziza ariko yabaje kwiguririza akagura ikiro cyose bagasukamo nta na rumwe agenzuye kutwo tuntu numva tugo reba jinziza nk'iyo kafite imashini hariya wibera wawe ikora imitunganya imbuto ukajya gusukamo ibizi ukuzuza kandi uburumva ko kano kegeranye oya kumushyitsi ntabwo ushyiramo amazi menshi uri umushyitsi niyo bibaye ngombwa ukoresha nka sprite sibyo kugira ngo aho kugira ngo ukoreshe amazi nibura barimo na bwa buryohe sibyo ariko yaba ari wowe ugashyiramo nk'igikombe cy'amazi sibyo cyangwa litiro y'amazi abantu ntago bikunda kandi ukuntu blender ziba zinga kandi ufite ubushobozi wenda wowe ubwawe ntabwo wikorera ibyiza ariko umushyitsi kugira ngo jiye atumvire amazi hanyuma wowe ntabwo yikwiye si cyo se abantu makwiye kwiga ibintu byinshi gusa nanone mu ku bantu bashakanye hari igihe ukora akantu wumva ari agashya cyangwa se wumva ari akantu gakenewe kubera uwo mwashakanye atabimenyereye agahita avuga ati mbwira icyo ushaka nkiguha rikureke utuntu nk'utu kubera ko utabimenyereye just tubikure muri he somo isomo rikwiye kuvamo ni uko hari akantu uvuze uko gusekana wumva ko hari ibintu byinshi abantu bakora batambona batambona bimeze gutya badasanga ibisorori hano ariko burya shangiye w'imibare ngire uzi na kera kuvuga ngo ndanga ko winjira iwanjye ngo kuko mba mu ihene niho kubabaza uhanyimure aho hantu hasa gutyo muri ako kazu muri ako karuri ngwino uhansure ntabwo ndi bugire isoni naho mba ako mu mashari hari ibintu bitera abagore isoni nk'intebe utubati amasorori none saho kwa petro ndagiraga intebe ntabwo nagiraga intebe urabona bya bikombe bya nido byavuyemo amata nagize imana cyangwa byavuyemo amavuta ya usa najya mu bakire mwambare shamuka amakira gikombe kandi hakiguha ugataha wishimye ubu ibikombe nta nubwo apfa kubibona ubu ngubu urumva noneho umuntu ugira ipfunwe z'intebe yicayeho nambe nawe arazifite icyo gihe nta n'intebe nagiraga hari agatanda k'abana ka gato kandi nako nagiye ntegaho ibintu kagiye gacika ukuntu hamwe umuntu yicaraga nti nimwicara aha imbere kitaroboka rero kumbwira ngo ndi bugi ntago nigeze ngira isoni z'ubuzima ndimo kuko umuntu ushobora kunsekera uko mbayeho n'amakosa ariko hari n'intebe ziryana urazizi zihe z'amasheze sheze kwa nkuri barashaje cyane kugira ngo kigete ifate igete ako shaje nawe ubaza sirasheze sirasheze ntabwo zaza ari sheze wicaraho ukabusabwa kuba wicaye reba se wicaye ku gace k'imbere waho kicara yose yicaye wibeshye se yicuguse gato igete ifata hagati ukuntu baye ubwo rero cyangwa kwa kuntu ushobora kujya gutera amakanya kuko ayo ufite ari make udafite ubushobozi bwo kugura andi birumvikana ariko ngewe mvuge ngo ngiye gutira amasorori ayo mfite ni mabi wowe nuzi ukabona ari bibi ukangira impuhwe ko nateguye mu bintu bya kera cyangwa bishaje wimuseka ahubwo gira isoni uyamusigire ariko nawe ushobora kuzahisha uko ubayeho bikakwambura umugisha ushaka kwisumbukuruza ngo wereke abantu yuko ibyo ngibyo ari ibyawe nyamara wari ni ukubitegura aho ngaho n'umugisha ukava naho ngaho ntabwo umuntu akwiye guhisha ibeshye utegure ku isahani watiye imeneke nibwo uhita umenya neza ibintu urimo urishyura kandi arakubwira ati ngewe naziguze ari duzeni ni cumi n'ebyiri cyangwa se nesheshatu abantu nibabeho mu buzima bwabo se tu kandi ikindi aho kugira ngo useke umuntu ko abayeho muri ubu buzima runaka wenda w'umurenzi wamufashe se kuzamuka nimba wasanze yabitse igikoma muri teremusi hari aho gukinze wamusigiye se cumi na bitanu bya teremusi aho kugira ngo umuseke kuko impamvu udakwiye kumuseka ni imwe uyu munsi ashobora kugutira ejo nawe akazagutiza ibyo nuko narabibonye n'amaso yanjye niwinjira mu rugo kuko bijya bitubaho ukabona winjiye mu rugo bazanye agashashi karimo iyi sukari gake sibyo umuntu utagize ipfunwe ryo kuzana irobo akadahira mu gakombe ntabwo ari muri sikiriyeri
nimbageze nimba yaguhaya akakwiyere koko ufite icyo murusha wagi ibyo bintu wabonye adafite ukagira gute ukabimugurira nibyo sawa ariko iyo musetse iyo musetse ubukoze ikintu gikomeye kuko ubuzima n'urugendo rurerure hari strategy kera nari nzi sinzi ni wenda aba mama uyu munsi mukikoresha yo kuvanga amafu n'isukari narabikoreshaga kandi ariko simbikoresha ariko sikomanza ututuntu natuvanye ariko abivanye cyo tuzaduhuguhamya nawe uvanga ifu cyangwa abivanye amafu y'ubwoko butandukanye ugafata n'isukari ukayishyiramo ukavanga ibivanga kubivanga ni na byiza wenda birasi n'ubukene kuko ushobora kuvanga ye oya noneho n'igikoma cyatekanywe n'isukari kuriya ni sawa ariko abeshi babikoraga kugira ngo ne economy ne economy ya danje niko ntikijya gikora cita oya nabwo ishobora gukora ibarije cyane narabivanganye nabivanganywe muri uwo muvango wa mama yababwiye nta na rimwe nigeze mvangira ya fungo numve cyakoze iyo nagira gutundi dufaranga ku ruhande agasukari gahari nasukagamo kaba kadahari nti murajyaniraho ntimubizi ko navanze bana rya bakumba igizite nkaba mbateye serumu nyine ni gutyo babimeze babisoniye ko mu buzima tujye twiga kubaho nk'abo turibo hari igihe ubaho nk'uko mu rundi rugo rubayeho wa muntu akaba yagusanga mu buzima ubamo akakugirira neza agasanga urifashe akabura hahera yego agasanga ubuhamya bwawe ni ubuhimbano nibyo agasanga ubuhamya bwawe ni burateguye yego kandi nanone umuntu wavuye muri ubwo buzima ntagashake gukomeza kwigira umutindi gukubaho mu mibare oya urumva umuntu yavuye aho ngaho uvuze ariko arashaka ko abantu bakomeza kumurebera ha handi hatagira unsaba hatagira nabyo ntago ari byo ntago ari byo kandi bavuga ko umuntu barakize ibikomere usanga umuntu yateye imbere sibyo ariko mu bintu byose bigaragaza iterambere wabigendera kure usanga umuntu nubwo yateye imbere ntashobora kugura ikinyabiziga ntashobora kuba mu nzu nziza hanimo ubugoma wawe ntabwo ubizi se abantu bameze gutyo ariko ushobora kuvuga ngo wateye imbere ngo ntashaka kugura ikinyabiziga hano hise unjomburuntu ntabwo ari wowe ndi kukubwira impamvu abo bantu uvuga ngo bateye imbere ubu ufite abantu ba stress ngo kuki utakura imodoka ariko aretse ubugugu ariko mama shari hari igihe nigeze kunyuraho noruveje uri kuyiga bigeze mbe permanent ndayifite nakunyuzeho uri kuyiga gutya kuri ka gahanda kazamuka nagagaranye na nuza na vora cyakora ashaka kubona umuntu wambara linete ari kwiga imodoka babisekeje ko shatita ko uri wambara linete ari muremure nka mama Charlene umva yicaye uvura umva yayihobereye narayifataga permis yarayibonye narayibonye felicitations rero garuka kuri icyo kintu warugezeho urumva nk'ahantu njya guhaha mabuja wazaguze imodoka sibyo noneho buriya hari abantu benshi banserereza ariko koko ko imana yaguhaye waguze imodoka hari igihe ushobora kubonera umuntu mu ishusho yo kugura imodoka kandi burya nta n'ubushobozi agize gute abifitiye hanyuma wenda ukibwira ngo ni ugukunda amafaranga kandi sha buriya afite imibare cyangwa ayi modoka atagize ate atayafite nase mama Charlene njye navuze ku bantu baba barakize ubuzima bwarahindutse sibyo bafite wenda n'ubushobozi bafite n'ubushobozi buhambaye ariko akavuga ati hatazagira unsaba hatazagira ubona ko nageze mu bisubizo akansaba kwiyima no kwiyica burya no kwiyahura hari igihe umuntu yimana amakuru ariko nawe akiyima ibyiza ntago njye burana nabishobora ntago nabishobora njyewe buriya hari ibintu ngiye ntashobora kandi ntago ari byo umuntu wiyima nimba ngo bavuga ngo n'uwiyahura ngo bose ngo baba bameze kimwe kwiyima imana yaraguhaye biriya ni icyaha gikomeye kandi yaraguhaye ibyo wari ugize ute wari ukeneye ugasanga n'abana wabyaye urumva ugasanga abana bawe bari kurarikira iby'ahandi kandi na papa na mama bashobora kubigura ugasanga abana bari mu rugo bafite ibintu babuze kandi bigeze gute kandi bihari ugasanga agiye gukunda iby'ahandi yagiye ni byiza kandi wafite ubushobozi akaba atabasha kubigura buriya nacyo ni icyaha umuntu uba mu buzima adakwiye kubamo kugira ngo akunda se n'abandi ni icyaha kuko bigukoresha amakosa menshi ariko n'umuntu udashaka kwerekana uwo ari we wenda ntago mvuze ngo mu birate
ariko se nimba Imana yaraguhaye inyama uzishaka kuki uhora uhoza abantu ku ntoryi ubi ntoryi mu rugo intoryi kandi ubushobozi bw'iki bw'inyama zihari hamwe ushobora no gusanga abana bazirarikiye ahandi cyangwa baba domokeye mu bukwe bakareba bagakanura amaso kagira ngo iwabo ntibihaba bakifata nk'abana mu bakene ariko burya kenshi ntabwo biba bihaba mama Shale burya nujyana abana ahantu bagashukura ntabwo babashukuye kuko babimenyereye nujyana abana ahantu abana ukabona bari kwinyereza ku makaro yego ukabona bari kuya ntabwo babayamenyereye nugera ahantu abana ibiryo bigashya urumva ukabona umutima urahagaze ibaza ugahagarara iwanyu rero bihari ntabwo bishoboka ibyo ntabibaho abana kwa kundi bife baba bari gutondekanya ahantu mwagiye nko mu birori ukabona nk'umwana yamaze kugera yo yatangiye kugira ibyo akora ntabwo umwana ari uko asanzwe abifite hari igihe haba ari uko avuga ati nta wamenya hano naho nshobora kutabibona kandi hari abana benshi babereyeho kudakira ibikomere kw'ababyeyi babo ugasanga niba warabayeho utarize wizerera muri karande bazi njye babona batanga ubuhamya ngo none se ngo n'ubundi ngo ko ntawe wacu wize ngo none se ngo ko ntawe wacu wateye imbere ngo muriga muzamara iki ko eh abana be yarashaka ko bazaba inkandagira nkabo eh niba hari bikomere ufite uvuga uti sinize nibi kugira ngo ubyivure reka abandi babeho ubuzima bushoboka kuko babuhari yego bitari kuvuga ngo turabangamira abandi ndiyo mama Charlene kuri mama Charlene official hari iki muri iyi minsi mumerewe mute kuri mama Charlene muri imisi hariho ibiganiro byo kwigisha abantu guteka harimo nibyo kwigisha abantu ubuzima busanzwe no kwibyumwe hariko ibintu bindi biriho nibyo kubwira abagore n'abagabo buri wese yite ku nshingano ze yego buri wese yite ku nshingano ze byumwe hariko abakirisitu abantu bahuriye mu rusengero n'ikigisho njyango ntikirasohoka naragikoze abahuriye mu rusengero n'abahuriye mu kabari abahuriye mu rusengero bari gufata imyanzuro nk'iy'abandi bahuriye mu kabari bakabishinga abantu bahuriye ku mucanga n'abahuriye muri korali ntabwo imyanzuro yabo mu rushako ikwiye kubimwa kubera iki nari nkoresheje rya jambo bakuye kuvuga ugasanga umukobwa wo mu rugo yaricaye ati nge shatsi ikigabo kikananira nahita ntandukana nacyo ugasanga n'umusore w'umukirisitu ati ngewe shatsi ikigore kikananira nahita ntandukana ndi kwigisha abantu kuri iryo jambo atari iry'abantu b'abakirisitu ese mama Charle nibihe wanyuzemo nubwo ubyigisha uhamya bwawe wenda benshi barabukurikiye nibyo wanyuzemo by'urugo urugo rwawe rwasenyutse ukageraho ngubayeho mu buzima bwawe n'umugabo agakomeza ubuzima bwe umunsi ukabukomeje kurera abana no kubana nabo no kubaho ubwo buzima ni ibintu ufitiye experience niyo bigishaga abantu kenshi hari igihe bitangaho urugero ukavuga uti nkanjye byagenze gutya na gutya benshi dutekereza uriya munsi wa divorce kurushaho ese ibibazo bishobora gutuma abantu batandukana kuko biba mu rugo cyangwa nirambagiza riba ripfuye njyewe rero buriya wenda ikintu mperaho cya mbere ibyo bya divorce njyewe ntabwo nakoze divorce kuko sinigeze buryana nasezerana imbere y'amategeko yekada ahaba mu rusengero haba no mu mategeko nta divorce nakoze kuko nta nubwo nigeze nsezerana njya kubana n'umu ubwo icyabaye ni igiki habayeho gutandukana kuko kuna ariko njye buriya gutandukana njye burangiye njya nibwira yuko gutandukana sinzi nimba gutandukana ngira ngo n'abantu baba babyumvikanyeho hari gutandukana iyo muba mwabyemeranijwe oya njyewe iryo jambo singemera ntabwo natandukanye ahubwo yarantaye kuko umuntu afashe inzira mutabyumvikanyeho inzira mutumvikanyeho ntabwo muba mutandukanyeho ukabona paki ibitanda akapakira ibyo mu nza akagenda uko njye nago nemera nko nukukuta aba yagutaye aho ngaho hari uyu munsi abana bose ni wowe mu bana kuri batanu yego wowe uti ntabwo bifata nka divorce nubwo hari igihango cy'abana bifata nko kuba wowe waratawe aho gutandukana kuko gutandukana wowe bifata nko kuba byumvikanweho nari nkubajije nti ibi turebera mu rugo ibi turebera ngo umuntu ananiwe ari mu rugo ese tunanirirwa mu rugo cyangwa ahubwo na fiancaye
bihari ibinyoma byigendera cyangwa tuba twarayitwayemo nabi. Reka nze nkubwire, ntago umuntu ajya nanirana yageze mu rugo gusa. Hari igihe umuntu nawe ubwe abasanzwe yarananiranye. Kandi burya hari ibintu bitakunda. Umuntu wari ufite umutima w'umukara ari umukobwa, ntabwo ashobora kuba umugore ngo umutima we ube umweru. Ntabwo byo bibaho. Uwo mukara we ahubwo urakura, ugenda ukura. Kandi umuntu wari ufite umutima w'umweru ari umukobwa, ntabwo agera mu rugo burya ngo umutima we ube umukara, urakomeza ukaba umweru. Ariko burya hari ibintu bidakunda bituma abantu batandukana. Ibintu bidakunda ni ibihe? Ibundi kintu gituma abantu batandukana ntago ari kimwe, ni ibintu byinshi pe. Harimo mu buryo bwo kurambagizanya, bavuga nko mu buryo wenda nashatsemo, ubu koko nari kujya kuvuga ngo nanjye ngo nzarambira mu rugo gute? Se urambira mu rugo gute? Ni gute ushaka kurambana n'umuntu utazi, mwahuriye aho ngaho, ati tugenda uti saho nkuye, sibyo? Ukabuciyeho. Ugize amahirwe bijya binabaho ko abantu muhura gutyo muri ubwo buryo kandi mugasazana, cyo ntawe ubigena. Ariko ni ibintu udashobora guha amahirwe. Ntabwo ari ibintu watera imibare ngo ubundi urabizi. Ngo ubundi agiye ngo nanjye nzasazira muri uru rugo ngo umuntu utazi, umuntu mutigeze mumenyana, ngo agire igihe cyo kukwigaho nawe umwigeho, wenda nkatwe babarokore, ugere n'igihe umusengera. Hari igihe umusengera akabona akaza ari ihene cyangwa ukamubona ari intama mu nzozi, akaba avuga ati yakora muntu naramusengeye, cyangwa kubona mbona avuye muri ubwa ngo rusengeye umuntu muzabana ukarota ari imbwa, uhita wumva icyo azaba cyo. Ni ibintu bitashoboka. Nakubwiye ko hari uburyo bwinshi bushobora gutuma abantu basenya urugo. Urumva guhura n'umuntu ntumuzi, umubonye mutegereje imodoka ku murongo, uhereye hasi urarebye, urazamuye ute yavamo umugore kabisa. Ibimenyetso by'uko azaba umugore ni ibihe ubonye? Maze undi nawe agatambuka akareba imodoka umuntu agendamo, agakurikirana amakuru akamenya ko afite n'ikibanza ahantu, yakurikirana agasanga yujuje, ninza tumva tugiye kubaho neza atambereye umugabo. Urumva aba bantu nibatarambana rwose gute? Se ni ibintu byari byoroshye. Noneho hakaba n'ikindi cy'ukuntu abantu bamara kubana bagashaka yuko umugabo agashaka ku umugore agashaka kuba umugabo aba umugabo akaba n'umugore, cyangwa umugabo agashaka ko umugore aba umugore akaba n'umugabo. Ariko buryo urugo rwubakwa n'abantu aba babiri. Babatabaye babiri ntago bishobora kubakeka, ntibyuzura, ntago bibaho. Iyo umugabo abaye umufundi, umugore akaba umuyede, rushobora kuzura. Kuko ntibibaho ko umuntu ashobora kwibera umufundi ngo yibere n'umuyede hanyuma ngo iyo nzu yazuzura ryari. Ariko ibyo umugore aba bishoboye byose. Reka nze nyine reka nkubwire, nta mahirwe mbiha kwa kubishobora byose. Ndabizi neza ko hari ababikoze, ariko rero ntabwo abagore bose bemera kuba bake, kuba abafundi ngo babe n'abayede. Uwo mugabo ahari akiriho bari kumwe. Oya, hari n'igihe unabyemera, ariko hari n'igihe mbona harimo na za nyabingi zaho baba baravutse, ko hari n'igihe umugore yemera akaba umufundi akaba n'umuyede, ariko n'ubundi akaruhira iki? Akaruhira ubusa, imbaraga ze ntizeme ntizigereyo. Ubwo nishatse kuba ku rugo rwubakwa n'abantu babiri. Iyo hagiyemo ko hazubaka umuntu umwe, ntago biba byoroshye. Ikindi rero kibyica, ba bantu bakundanaga, umugabo ajya gushaka afite abakobwa nka bangahe, nzatoruyu kandi bose bakishyira ku myako ko azabajyana. Rero iyo agiye agashaka akaba umugabo, ntago yibuka ko yashatse ngo abahe karite ruje, ababwira ati hari ibintu bigomba guhagarara, nahisemo. Ashaka kubajyana bose agatwarana, afite umwe yahisemo, ariko akeneye no gukomezanya na babandi. Umugore nawe afite uwo yahisemo,
ariko akeneye gukomeza kuvugana n'aba basore. Urumva ibyo nabyo ntago bizakunda. Noneho umwuka ubu wateye n'umwuka wo kuvuga ngo nanyanga nzashaka undi. Nanyanga impamvu zibiterana nyinshi. Arakata ari umugabo akabona utwana tw'imyaka 16 turi kumuterekera amaso. Urumva nabyo biri gukurura abagabo. Kandi wowe ntabyo ukora wewe. Umukecuru nkanje umuntu ufite imyaka nk'iyanjye. Umwana w'imyaka 25 wenda kongana nabo nabyaye. Atinda gukunda. Ubwo utwo tuntu rero utangira kurerembura amaso. Umugore rero uri kubwirwa ko bamukunda ajye afite abana 5 nkanje kandi afite n'umugabo kugira ngo azubahe umugabo nyine hari icara ati sha ukomeza wiraza inyanza afite abagira gute abantereta ugasanga rero ni ibintu by'akavuyo ibintu biri gusenya ingo n'agatoga abadayimoni bazanye gusa ariko abantu umuntu akwiye kwiga kugira amahitamo nimba ufasha umuntu ukamurobanura mu bantu 1000 basi banzurebe neza banzurebe neza ubanze witegereze uwo mugiye kubana ariko uzahita muzihanganire uwo nguwo nimba wumva ujyanye amaguru ukumva amaguru niyo ushaka ugenda ureba amaguru y'abagore bose ureba amaguru azakunogera agakurura umutima wawe ukayishimira ureba nimba ari amaguru urambagiza banzu yazenguruke ureba umuguru urusha abandi amaguru nimba ariyo ushaka kujyana ariko n'umujyana uramenye ntazagira andi maguru agira ate agukurura nimba warakuruwe n'uburebure genda urebe usumba abandi wishimira ariko n'umugezi wawe kose uzihangane ntuzongere kureba mbese nibanze bari mu mahitamo waruzi ko hari abagabo benshi bubakira ku kibuno barahari bakakubaza ati noneho bahi wacu uyu mukobwa se wamukundiye iki ariko rero ndabakomeje agahita afata ifoto y'akazuminga ati uzagashya tido ibyo bintu bubakiraho buriya umugore ufite ikibuno ufite amaguru ufite amataye n'amabere ahagaze mwiza uriya nshobora kumwitira ngi risize inzu amabuno nayitira ngi sibyo hanyuma amaguru nkayita amatara ariko nta na rimwe nshobora gufatira ngi ngo ndigereranye nitafari ubwo ndavuga mu buryo bwo kubaka inzu nta nari mwirangi nshobora kurigereranya nitafari kuko irangi ritari mu nzu wayibamo kandi aba yarebye ni irangi ariko imico nitafari ingeso ni beto imyitwarire ni inkingi y'inzu have rero bihirime ubusirangi warikoresha fondasiyo irangi se waryoba irangi bara iyo iryo rangi rero ni ryo ribakurura iminwa yabirangi ayo maso meza mukunda ni irangi mbese ikibaza abantu nta matafari bajyana none se mama bigenda gute kugira ngo umuntu atere tundi cyangwa se ateretwe haba harimo ibyo we yibonera avuga ati uyu muntu ndi muri danje ariko we akavuga ati uyu muntu nzamuhindura sawa akumva ibyo bintu ari byo byansaye umunsi bazaba babana azabihindura agakundo karashukana agakundo handi n'abantu makubwira bati uyu muntu ugiye gushakana nawe nubwo akubwira ko ari imanzi n'umusambanye afite nabana n'ikimenyimenyi ABCD utireka reka yambwiye ko ari imanzi muri korali turaririmbana nge nasenganye nawe no mu butayu Imana yaramunyeretse yego noneho reka ku munsi sasa wo kuzana umwana mu rugo wa mbere mubo yabyaye nari ifite umwana eh oya ntabwo ari ubikora nyina w'umwana araperereza akamenya aho urwo rugo ruri akigize akomanga ukabona barasa kubera iki ibyo bintu tutabibona mu gutereta ahubwo tukabibona tugeze ahandi iyo mbimenya kuki haba hari uruhare rwo kumuna wemva azahindura undi kandi akumva bishoboka reka nkubwire ijambo ryo kuvuga ngo uyu nzamuhindura buriya ntago narikora iryo jambo n'umuntu ubivuga ndamukomeje umuntu afite ubushobozi bwo guhindura nawe ubwe yabanza akihindura sibyo kuko hari ibintu nawe ubwawe uba wiyiziho ufite udashobora guhinduka cyangwa umaranye igihe ikindi umuntu afite ubushobozi bwo guhindura yahera kuri bashiki be bananiranye
akaba ya iyo training iyo guhindura na stage akabanza gahindura abashiki be bikaba byamubera inzira yuko numugore yamubasha ikindi hari abantu bishuti z'abakundana nabo bafite imico itandukanye kandi akunda yabanza akabahindura muri make ijambo ryitwa ngo guhindura umuntu umuntu ntago ari ijambo shobora kwemerera umuntu ahubwo hari ikintu ushobora kubwira umuntu umuntu wakunze umuntu kuko kumvura mukunzi ikintu kizanyereka ko wamukunze nuko ahubwo uzajyana ijambo ryitwa ngo nzihangana ibyo azankorera byose shinyirize iryo ni ryo ryakora wumve ngo ndamukunda nibavuga ngo nindaya nzihanganira uburaya bwe nibavuga ngo anywe inzoga nyinshi nzihanganira inzoga nywa nibavuga ngo ariko uramuntu dukeka ko ashobora kubakorana n'abajura nzihanganira umujura iryo jambo urishoboye ngo nzihangana niryo rishobora kugira gute kugufasha ariko kuvuga ngo uzamuhindura ntago ibyo bintu bishoboka abantu bazahinduka n'abazabahindura kugeza iyi saha ntago twatanga urutonde rwayo imana burya nijye ibasha kumenya ngo uyu muntu uko ameze muhuje n'uyu azahinduka kuko iyo mitima imana iba yarabonye ko umuntu umwe ashobora kubera undi umuti si uko bidashoboka ariko ibyo si ibyacu kubimenya nta nubwo twabibasha ibyo kuvuga ngo imana yaramunyeretse abantu hari ukuntu basengera mu marangamutima n'ubundi basanganywe soko imana itereka abana bafiyansi nza abantu benshi bubakiwe n'imana kandi rwose imana ifite amaso ishobora kwereka umuntu pe ariko ubu babigize agatogo ubu ngubu babigize na business umuntu arakunda umuntu hari na filime yabyo nigeze nkuru umuntu arakunda umuntu yamukunda akira senkana uzamuhanurira umubwire ko ari nge ari nge tuzabana ariko ikizakwereka ko ari imana yakweretse koko ko ari we n'uburyo muzabana buzerekana ko ibyo bintu ntakagira umuntu bigenderamo gusa ku kintu cyo guhitamo nkubwiza ukuri abantu n'ugusenga n'ugusenga reka nkubwire abantu bazi gukuramo impeta kitari ikintu cyambayeho ndavuga intari ko imana ifite abantu mu isi cita umuntu yampamagaye gukuramo impeta ariko ntabwo bikiri bya hatari ntabwo bikiri bya hatari ariko harimo n'abazikuramo bazihisha kubera imyungu zabo nyine cita umuntu yampamagaye nk'uyu munsi ati mama Shariene numva yahahamutse ngira ngo ni umugabo urugo rwananiye ushaka kugisha inama noneho bitewe n'uko ntajya nkunda guhura n'abantu muri ubwo buryo ari kuri telefone gusa we ndabyemera ngo duhure aza mu rugo aranganiriza ibintu bisanzwe hanyuma anambwira ko ashaka ko mubera umugore uri kunyumvira mubwira ko nyine ibyo namushubije narabimushubije mubwira ko bidashoboka ibyo bintu ntabwo nina nakwakiriye numva ufite uremerewe cyane wenda n'ibibazo by'urugo yanasabye ngo nzajya kumureba iwe namubwira uko biri kose ntibyakunda nkubwije ukuri ko mu kindi cyumweru yahise apostinga amafoto yakoze ubukwe cita imbere y'imana nimba hari ibyumweru bibiri byashize arambwira ati unyemereye ngo dukore ubukwe cita unyemereye ngo dukore ubukwe n'ejo twatangiza umushinga ubwoba bwaranyishe urumva uziko yambwiye ibyo bintu n'umugore yaraguze iki yaraguze ibishyingiranwa ibyo bintu urumva nese ubwo bukwe ko butamaze n'ibyumweru bibiri urumva atari mu myiteguro mpita mvuge nk'uzajyana uyu ubu nawe azicara avuge ngo afite iki yabonye umugabo ari kurambagiza undi ngo mbabarire unyemere wa wundi agiye kujyana ntagize ate ntamwizeye hari ingingo rero nshaka kunsobanura neza nkanyurwa birashoboka ko umugabo ashobora gusanga mama Charlene ufite abana batanu agakunda abo bana agakundana nyina akabitaho bikwiriye ibyo bintu birashoboka reka nkubwire ntabwo mbizi ko bishoboka kuko ariko birashoboka uwo mugabo wo kubitekereza wumva abaho kuko witwa Mukabutera uramuzi Mukabutera afite abana umunani Mukabutera sinibuka ariko afite abana ashobora kuba afite abana baruta abanjye benshi Mukabutera yashatse umugabo urangije kaminuza sibyo aramushaka ubu baraba abana n'umugabo we
bishobora kudashoboka kubera ibitekerezo by'umuntu ariko ku mana ntabi ntabidashoboka yego kubera yuko nkuzi nk'umuntu uganira ndetse utanga ibitekerezo ku muryango nubwo uri umukristo nubwo uri umurokore aho wigisha ntabwo ukeneye kinyigisho zigera ku barokore gusa kuko ari ku barokore wajya mu rusengero honyine gusa sibyo ntange ndakureba kandi sindi umurokore kandi nkumva ibyo wigishije nkabyumva bimwe nkavuga nti niduhura nzabikubaza sibyo turebere ku muryango turebe mu buryo bw'umuryango kuko nitujya mu buryo bwa Bible ibyo bigihe bya Bibiliya ntabwo twari turiho ntabwo twari duhari bivuze ngo hari n'abasobanura Bibiliya mu marangamutima y'ibyo bakeneye sugire abastati zanjye singiye kuri stati nshyiraho utuntu nkeneye muri Bible aho bavuga ko divayi ari ubuzima ariko abarokore nta murokore uvuga ngo sibyo hari utuntu two muri mwene sirakimba narateguye twinshi two kwiyeraje nese turi atuntu ntuhagazeho sinakwemeza uburyo inzoga ikeneye mu buzima ariko nawe ugasanga ufite wakemeza abameze nkawe nyine oya nabikwemeza nk'abanditse biri muri Bibiliya se tukanayisoma ariko nawe wasoma Bibiliya ukanyereka aho tugera no kuri wa murongo ngo kurongora ngo gushaka ni byiza ngo ariko ngo no kutabikora ngo nabyo bikaba byiza kurushaho hari umuntu ukoresha uwo murongo hari n'abakoresha indi mirongo itandukanye mama Charles hari ikintu navugiye ku isimbi ntanyuzweho ku kiganiro uka kuhatanga sibyo icyo wakoze ntabwo nari ndi mu gihugu ngo mpite mpura nawe ariko ubwo duhuye ndashaka ngo umbwire uburyo umugore wigeze umugabo yego akigera n'urubyaro ndetse n'abana bakaba bakiriho ashobora kubaho mu buzima bumeze nk'ubwa burundu kubijyanye na gahunda y'abashakanye ibyo bintu bigakunda noneho ikintu cya mbere ngomba kubanza kukubwira ijambo kuba umukristo uburyataye agaciro twimitse irihe oya wowe singushyiramo umaze kunyibwirira mwene ntuza yego wenda nyine ese mwene sirakeri wayisoma nibura ntago iyo ngiyo ni mu bagatulika biriya ntagatifu hanyuma icyo nashakaga kuvuga muri ibi bihe tugezemo ubukristo babutesheje agaciro kuvuga ngo ubukristo ugasobanura ibintu ubivuga mu buryo bwa gikristo ntabwo abantu bahita babyumva kuko uravuga ngo umukristo akwiye kubigenza gutya ugasanga uwo ndi kubwira yirirwa yomekanye nabo bakristo bajya gushaka amarogi basambaniramo bashaka amarogi ibi rero bikatuvuna yego cyangwa nibo banyiri bagira amarogi ariko ijambo kuvuga ngo gukizwa iyo umuntu avuze ngo arakijijwe ni uko aba afite ibyo yaretse hari ibintu uba wararetse kandi buri kintu cyose umuntu aba yaretse gifite ikinyuranyo ntaramenya Yesu nanywaga inzoga nyinshi ariko aho menyeye Yesu ntago nkinywa inzoga ntaramenya Yesu nacaga inyuma umugabo ariko maze kumumenya umugabo wanjye asigaye ntunze umugabo umwe ntaramenya Yesu naribaga ariko ubu sinkiba muri make iri jambo ngo kuba umukirisito ni ukugomba gutandukana n'abo twita ngo ni abaki ngo ni abapagani cyangwa abantu batarakira Yesu ubundi niryo tandukaniro umwami n'umukiza w'ubugingo kuko umbwiye ngo wakiriye Yesu tugahurira mu kabari twembi tukamanyura amazi ejo ukiryamira nkazindukira mu materaniro ntabwo buryo uba waramwakiriye kuko ntakikuranga cyuko wageze gute nta mpinduka ugomba guhinduka ukava mu bibi ukaza mu byiza hanyuma nonaha urambwiye ngo bishoboka gute umuntu wabanye wenda n'umugabo kandi ukumva ko ntago wenda uhari ijambo ushyizeho rikomeye ngo ubuzima bwose wenda bifate ko ari igihe kirekire kuko ubuzima bwanjye bareka tureke kubigira igihe kirekire tuvuge ku muntu wabyigeze yego yego wigeze ari amarangamutima y'umubiri n'undi muntu yego biriya tureke no kuvuga uri mu rushako n'iryo zina rero nuko narindi kukubwira ngo ako gakiza wamenye umuntu agera mu gihe cyo kuba umukire yego agasenga cyane ariko yaba n'umukene kubera wa mwami yakiriye agakomeza kugira gute agasenga bishatse kuvuga ngo iri jambo ryo kuba umukristo umukristo ntago abakwiye guhindurwa n'ibihe ahubwo niwe ugomba guhindura ibihe kuba nabo umukristo mfite umugabo
nta hantu bibiliya inyemerera kuba umugabo yagenda noneho ngo reka mpite mbihindura nkomeze shake umugabo mu buryo butagize gute mu buryo butemewe ngomba gukomeza kuba umuki ngomba gukomeza kuba umukirisitu ikibi gushoboza rero ni iki ikintu cya mbere kigushoboza kuba waki utajya muri ibyo by'ubusambanye warigeze umugabo niryo jambo ndi kukubwira ngo ubu Kristo nta kindi mama Charlotte tutararenga aho ngaho wambwiye ko utifata nk'umudivorce kuko ibyabaye si divorce kuri wowe ahubwo umuntu yaragutaye aragenda uburyo bwemewe kuri wowe nubuhe uburyo bwemewe ni uburyo bw'uko ushobora gushaka umugabo mugakora ubukwe mugasezerana imbere y'Imana n'imbere ya leta mukaba uburyo bwemewe ni isezerano kuri wowe wubaha riri yasezerano ndaryubaha ko ntaryo wakoze ibyo wari urimo byari ibiki impamvu biriya kuba ntararikoze buriya no mubana Imana yabazeho urubanza sindimo kuko njya kubana nawe twabanye ndi umusilamu sibyo iyo umuntu akijijwe ibya kera biba bishize kuko nari ntaramenya Kristo niyo mpamvu nagiye muri buriya buryo ari ku Kristo ubu nageze nte naramumenye yego ubu Kristo naramumenye rero njya kubana n'uruwa mugabo nago nari ntarakizwa nari ntarakizwa twarahuye duhita tubana ariko iyo nza guhura nawe ndi umukirisitu tukagenda gutyo wowe ntago nari kubyemera nari kuzanyura mu nzira zemewe nk'umuntu w'umukirisitu none se mama Charlotte araho navuze ko umubiri uryana yego nabonye warabihakanye oya ntago nabihakanye wavuze ko ngo ngiyewe ngo iyo nza kuvugira muri Kristo wizera kandi wemera ngo ntabwo ari biriya nari kuvuga iki okay biriya bintu wavuze ntago wavuze nabi ahubwo wavuze nkawe eh navuze nkanje navuze ubwo navuze ngo ntago wavuze nabi ngo ariko wavuze nkawe bivuze ngo natanze ibyo mfite komera cyane cita nzakugurira ariko buryo oya ndashaka kusobanurira ndagusobanurira ibyo wavuze wabivuze mu mbaraga z'ibyo wizera ibyo wabayemo cyangwa ibyo urimo nuko kwizera kwawe kungana kandi nako wikuzira kuko hari nabizera nkawe hanyuma nange ibyo navuze nabivuze nkanje nibyo bindimo nibyo shoboye kuko ni nabyo nkora nyine ubwo rero njyewe navuze nkanje na uvuga nkawe uko twavuze rero byubahwe yego umuntu uri kuri ikigano byananiye rero wamubwira iki ngiye kumubwira ijambo umuntu utakibana n'umupati nawe ashobora nubwo na twatatanze ingero ku bagore ariko rero n'abagabo bimeze gutyo umugabo wigeze umugore nubwo wenda yaba ari umwe ariko nyuma yo gutandukana nawe cyase nyuma yo kuba atakibana nawe kubaho nta umugore uri hafi aho uburyo bw'umubiri akumva bidashoboka ariho dushobora gutekereza ku muntu ushobora kuba yaratandukanye n'umuntu cyangwa se yaratawe cyangwa se umuntu wapfakaye abo bombi urabatubwiraho kuri iryo jambo wateguye ngiye kukubwira ikintu kimwe sibyo yego ubundi ibintu byose umuntu abishatse yabishobora nabo ngaba wumva ngo birabananira babishatse babishobora ahubwo impamvu iguteye impamvu yagutera kuvuga ngo ibi bintu simbikora nizo mpamvu dufite zitandukanye kubera yuko bakubwiye yuko gusambana nusambana uzahita upfa bagahita bakujyana rusororo wazabyongera irarora ntago wabyongera ntapfa nusambana uzahita upfa bavuze ngo kandi koko bikaba ibyanyu akaba nabuze ibyabayeho bagapfa ukabuzi ko rusororo ntuzasambanye tukamuherekeza na ntuza gasambana tukamuherekeza wasubirayo ndakurahiye ahubwo babikora bazi ko ntangaruka noneho ubu ngubu bimeze nk'ibyemewe ubi gitangaza mu bakristo suko umuntu yasambana ahubwo igitangaza nabonye nuko wavuga ngo ntubikora icyo giteye agahinda ariko hari icyo abantu barimo kwirengagiza nimba twitwa abakristo tugomba kugira agakiza karuta nyine ako kakababa ndi twirwa duseka ngo nabaki ngo nabapagane nge tutagize agakiza karuta kabo bakananirwa nkanje nanjye nkananirwa bakananirwa nawe wo mu Kristo ukananirwa bagakora ibyo byaha nawe ukabikora ishyira hasi bibiliya ugende wisubirire muri ubwo buzima
ariko bivuga ngo urumuki nguru mu Kristo kuko biravuna ngiye kukubwira hano hari ijambo riri muri Yesaya nibyo bivugisha ubwo bushyuhe hari ijambo soma muri bibiri ubwo bushyuhe naho wabo bufite bukagabanuka butagabanuka ukaba ufite ikindi bazo mu mubiri gute muri Yesaya ibice bitatu murongo wa 16 kugeza kuri 24 nibambabarire wenda turirebe gatandatu kandi Uwiteka aravuga ati abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone kandi bagenda bashinza amajosi bareba na maso y'ubuhehesi bagenda bakimbagira bacinya inzogera nicyo kizatuma Uwiteka ateza abakobwa b'Isiyoni ibikoko mu bitwariro agatwikurura ibiteye isoni byabo uwo munsi Uwiteka azabambura ubutega barimbana n'ibikubwe n'ibirezi n'imitako n'ibitare n'imishunzi n'imitamirizo n'imikufi yo ku maguru n'imyeko n'imikondo y'amadahano n'impigi n'impeta n'izindi mpeta zo ku mazuru n'imyambaro y'amabara myiza n'imyitero n'ibishura n'amasaho y'umurimbo n'indorerwamo n'igitare cyiza n'ibitambaro byo mu mitwe n'imyenda bitwikiriye aha hantu niho ushaka gusoreza maze mu kimbo cy'ibihumura neza hazaba umunuko mu kimbo cy'umweko hazaba umugozi ahabaga umusatsi utsibye hazaba uruhara mu kimbo cyo kwambara ikoti ryiza bazakenyera ibigunira ahari ubwiza hazaza inkovu urumva hakomeza havuga andi magambo menshi iri jambo wenda mushobora kwibwira ko bidahuye neza ariko ndibo bihuze yego waruvuze ngo ni gute umuntu ashobora kwifata yarigeze wenda muri make uwo mugabo akabaho muri ubwo buzima atakora ikintu cyambere ni uguhesha agaciro umwami wacu ikindi iki cyaha cy'ubusambanye ni icyaha kiza n'ingaruka mbi cyane cyane by'umwihariko kubakijijwe kubakirisitu iki ni icyaha kiza n'ingaruka mbi ni icyaha gitera umwaku ni icyaha kiza n'inyatsi mu muryango ni icyaha ukora noneho ukabona hari n'izindi mbaraga zinjiye no mu bana bawe wabyaye kandi ku buryo utazabona imbaraga zo guhagarara imbere y'Imana ngo ndindira abana ubusambanyi ibarinde ubusambanyi kandi ari wowe ari umwuka nawe waguturutsemo noneho njye kankubwire cita ntubonere ijambo nasomye burya abantu benshi basambana babagore kintu ndakikubwira babiterwa n'iki abantu benshi babagore basambana ntibabiterwa n'irari bafite babiterwa n'ubukene nta kindi burya babiterwa ababikora kubera babishaka nimbarwa abenshi babiterwa n'ubukene ubukene bumeze gute umuntu aricara akakubwira ati wenda nk'ubu nge nibana ariko wibuke ko hari n'abagore bibana kandi bafite abagabo kicyo tugihurireho ikintu cyitwa ubukene bwaragiye bwinjira no mu muryango ku bagore bafite abagabo kandi urabizi ko nabo bateretwa abagore benshi bakora ubusambanyi kandi ni benshi witonde babukora kubera ubukene hanyuma bakananirwa no kwihangana kubera iki nge narabigenzuye mana nyagasani nubwo ntabivuga ngo mbyerure amaso yanjye mu myaka amaze nibana ujya kwaka kaza ahantu burya abagabo benshi bafite amafaranga bafite amafaranga bafite ibigo bayoboye bafite ibimodoka bafite ama business ujya kwaka ahantu akazi ufite na diplome wajyana diplome ugasanga diplome ntifite agaciro ahubwo wowe ni wowe gaciro nza abagore benshi bagiye bahabwa akazi kandi batatsinze batageze gute ahubwo kubera iki ubusambanyi ari bumwe ugasanga diplome yayifashe ariko akakureba abahungu baragowe nimushaka musenge mwebwe nta ningingo zibarengera mufite ugasanga bakiriye amadosiye bose akareba ati umva madagarukira hano hari ibyo ugomba kuzuza we nusinye hano ati shyira hano telefone yawe shyiraho nimero za telefone akazandika
yarangiza ati nabonye warumeze neza akamuhamagara kuri telefone akambwira ati rega wowe akazi umere nkaho wakabonye ahubwo se duhurira guhura na boss umaze imyaka ingahe udakora guhura na boss mubwirirwa mukaburara boss se cyambere arakwakiriza inkoko cyangwa urafata iki ugifata urye nunwe nurangiza kubwira ati akazi menya kugafite gusa nta kibazo hanyuma muganire nibi nabangombwa avuga ati hanyuma se twigendera kuruhuka umugore uzamucika ni umugore ufite imbaraga z'umwuka bira dore patekoti zaba ku cyumweru ufite izindi mbaraga bari kumusohora ageze amezi atanu y'inzu yaka ibyo mbirengeho icyo kurya ntacyo icyo kurya nta gihari ubu ahantu hose muri serivisi zitandukanye kugira ngo ugire serivisi itandukanye ni ibintu bibiri ugomba kugutwaza kuba ufite ruswa y'amafaranga ruswa y'igitsina umuntu aranga gusambana bakamwiyenzaho nta kosa yagize akaba aragiye umuntu uramubwira uti se ibi nibi kugira ngo bigende neza ati wowe uzanyegere ko shaka gucuruza nkajya mu Bushinwa nk'abandi fite udufaranga ati yo ati ubwo wangezeho wamaze kugerayo ukamwegera nyine nta kindi rero ari bukubwire tujya kubiganiraho ku Gisenyi kugira ngo mwikure ntibyoroshye ko ari bwo bwa mbere nzaba ngiye mu Bushinwa uramarira iki kugira ngo mpamenye tuzajyana nta kibazo rwose ahubwo vuga itariki ntange mbihuze nzagere ngiye kurangura aho rero nyine barajyana barajyana da barajyana bakanajyana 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 byana bangombwa yaba make kuyo yaranguje akamwongereraho uri kumva ariko ndashaka kubwira abakristo by'umwihariko ibi bintu imibiri y'abagore bayigize nk'igishoro ariko hano hari ijambo twasomye twasiyoni bagenda bashinze amajosi bacinye inzogera bagenda bashinze amajosi bacinye inzogera ngo ariko ngo hari igihe ngo nzatwikurura ibiteye isoni byabo erega niri ijambo naritinya naritinya nkavuga intiramutse twikuruye ibiteye isoni nakoze ngo hari umusatsi utsibye utsitse keza hazajya uruhara ni ijambo rikomeye ahari ubwiza hazaza inkovu icyahumuraga hazaba umunuko abakenyezaga imikandara bazakenyeza imigozi ngo intwari zawe niho shaka gusoreza intwari zawe zizagwa mu ntambara ni iki shaka kukubwira ngo nkubwije ukuri abantu benshi bari gusambana ngo babone amafaranga ya kaminuza barimo bariga barimo barasambana ngo babone amafaranga yo kugira ngo bishyure muri ghetto muri make ubuzima burimo burakurura abantu hanyuma bwa gukurura umugore cyangwa umukobwa ukavuga utari ko hari intwari ufite kufite intwari urakenera iki fite intwari yibere rihagaze rimeze nk'umutemeri nk'umupfundikizo w'intuza w'agaseke niyo mpamvu mubona ubusambanyi ari bwishi no mu basenga ndi bugere ku ntego icyo shaka kukubwira umuntu yicara avuga ati ngewe hari intwari nibitseho fite intwari zigomba kundwanirira nkabona ayinzu fite intwari zindwanirira nkabona yo kujya muri saro fite intwari zindwanirira abana batanu ngenyine si intwari ntizihari fite intwari umuntu akicara ati haveri iracyahagaze ntabwo nzabura umugabo ndijomba mu gituza ghetto ahita agira ate ayishyura fite intwari ikibero cyanjye hari umugabo se wakireba agasubirayo izo ni intwari umuntu akicara ati intwari zanjye hano ngo bagenda bacimbagira bacinya inzogera bacimbagira uzababona hariya mu mujyi rwose aho imihanda ihurira mfite intwari zanjye ntereka amaso ariko nasomye ijambo rivuga ngo intwari zawe zizagwa mu ntambara intwari zawe zizagwa mu ntambara ngewe rero kugira ngo ibi bintu mbishobore ntabwo ushobora kwizera intwari zanjye kuko zizagwa mu ntambara nkubwira umunsi zizagwa mu ntambara zizagwa mu ntambara umunsi ribere rihagaze rizaba ryakururutse n'igihe uritega urwego
ariryo iyo sotiye rikanga ntirihagarare hari igihuri tega ntirikunde kubera situation yuko intwari zawe zatsinda aya maso rikanga rikagwa aya maso meza hari igihe kigera akamera nka yanobotsemo intwari zanje zaguye mu ntambara aya maguru abantu barata hari jya magura kweduka amatayi hagata buretse naho ndahagera hari jya magura kweduka kamera nk'imyase cyangwa inyayo kandi cyo giye hahita haza abandi bana bakurenze hayo aya mataye harya mataye bari ahantu hamwe atereye hamwe ugasanga rimwe yarazamutse agera hejuru cyangwa byaramanutse birenda gukabakaba nta forume bikigize gute bigifite usomyira ijambo ngo intwari zawe zizagwa mu nzira rero nta kintu cyo kumubiri wawe kwe kugira iki igishoro niki nakimwe ikindi hari izindi ntwari abagore bagira nge nakubwiye ngo aba bose ubona basambana basambanira ubufaranga noneho babirukanye ku ishuri noneho turaburaye ndi mu nzu mbi ndashaka kujya mu nziza ndashaka kugugura intebe shyashya dore nta na garderobe ugira ho ibintu byo kugenda na moto wapi ndashaka kuguha imodoka gukodesha si byiza ugasanga umuntu afite intwari intwari arwanisha z'imiterere ye cyangwa intwari z'abagabo hamwe bagufata mu muhanda eto ugira ubuhamagara ntifite ubona abaza ben scope amfashe cyabaranyandikira ati muvugira ugira ngo bafite intwari nke abafite intwari ahantu hatandukanye muhanda nima mwandikira afite uwo ari buhamagare no kwa muganga burya arazigira kugira ngo ntihagira n'umwana ujyayo mundu azagenda agira bagahubuzamo hantu hose babafite intwari ntango bamuvuga nk'ibibirwa batuvuga hari umuntu wavuga gahita akora kuri telefone baby wabonye ikiganiro bankoze mujya mwirwa mwivugisha ibyo mushaka hari abo mutamenyera njye ndabizi hari abo mutamenyera ngiye kukubwira rero ikintu cya burundu ubu ni bimwe nakubwiye byamfashije hari ikintu nicaye ndatekereza ndavuga ngo mbese kuko abagabo bose bifuje kusambanya bahari ibyo bankangishaga abana batanu citatu two kubikira muri brag abana batanu kuba rero udafite akazi kuba rero rera mu bukode bikururi kugira ngo utekereze ko baziga utekereze ko bazarya nta na diplome nta na diplome bitse ngo nza deposa nta namafaranga ufite nijana ngo nzashaka igishoro nta nisambu ufite ngo nzayigurisha mbona igishoro aho hantu harakomeye naho rero basangaga Nerivare ayo kwishyura inzu ayo kurya byari byifuzo byinshi ariko dore imibare nakubise ku buryo nta muntu nzagira intwari naratekerezaga ubuse uyu mugabo ushaka kunyigarurira nibura zishyura minerivare z'abana banjye bose barinde barangiza na za masters sanga shahu azabigisha birangirire mu nzira ntibiza nta muntu muri iyi si wagutunga kugeza upfuye nicyo ne nakubajije cy'abana batanu na mama aho rero niho ngeze kugira ngo ngere no ku nzozi zawe nze kumva uburyo ngiye kubikubwira nibyo ugiye kuvuga nicyo ngiye kuvuga nze kumva izo mpuhwe finali yazo abana batanu hakaza abashoramari rero bashaka kumfasha kugira gute kurera abo bana abo bagabo abagabo kandi babibaho bazasarura ntabwo apfa kubona umugabo ubibaho atazasarura ubundi sabaho ntabwo abaho ariko wasanga babaho naba nkoze icyaha wasanga babaho nibyo oya mbivujyana ngo babaho babaho pe barahari bazi ko bakorera Imana nkuko natwe hari abo tugirira neza nta nyungu tubafiteho ngaho rero abo bana batanu umwe arashaka kunyereka ko azamfasha kuri minerivare y'abana ariko mu bitekerezo njya ngira nge naritegerezaga nkareba tuvugishije ukuri uyu muntu ntateze kwishyurira abana banjye ngo turi barinde bapfa nani barinde barangiza amashuri yose nta muntu n'umwe muri iyi subaho ushobora kugutunga ubuzima bwawe bwose naho yaba ari umugabo wawe ntiyagutunga ubuzima bwawe bwose kuko azagira inzitizi zituma atazabikora ibihe byose inzitizi zimuturutseho cyangwa se zitamuturutseho yirukanywe mu kazi yarwaye uburwayi butuma adakora yahuye
yahuye cyakimoto cyakimodoka hoho ubu nigezwe yahuye na hoho imihoho ahita yitanga ni imihoho niko barundi bavuze ahita atanga imihoho ahita apfa izo ninzitize uzi kugira ngo wandurire ubusa umugabo akobeshye ngo azaba ha minerivare arirata nafite uyu munsi ejo ntazi uko bizaba bimeze hanyuma nibigera hagati aye gihembwe cyambera yatange uyereka mvuge mu mwaka wa mbere yatange ariko usange dise bamwirukanye ku kazi kandi iryo shuri rihenze yego bamwirukanye ku kazi atabishohoje harapfuye nta bishohoje asigagendera mu kagare nubwo ari bogari nta bishohoje icyo rero nagitekereza nkavuge ni hoya Yesu Yesu ni wowe mugabo udateze kugendera mu kagare ni wowe mugabo udateze guhinduka nta nubwo uteze gukena kuko ubutunzi bwawe buzahoraho ibihe byose aho nkayita mvivura hanyuma umuntu ugushukisha kweze kumwe kw'inzu kandi nta nari muzajya kuba mu ishyamba nta nari muzareka gukenera kuba mu nzu agushukisha amezi atanu andi bizakugendekera bite ibyo rero byo muri ayo mezi atanu bazaba yunguka iki azaba yungu nyine nibyo nakubwira guzaba muhereza sibyo se nakubwiye ngo abantu benshi basambana nibyo basambanira nibyo bibatera urashyira meza 5 na yishyura 5 ubu icyo cyumba nyine iki principal ni cyawe nawe hanyuma se na yishyura meza 5 bakemwirukana ku kazi erege yo mibare abagore ntibayigira cyangwa bakobwa uwo kubeshya ibyo ukamwiyereka ugacumura ku mana yawe arabikora mu gitondo ariko ni mugoroba ntazabikomeza hazagira inzitizi hazirukanwa erega covid izatera sha ubwo uzi covid ba twari tuyize covid ba abagabo batwemereraga kuturangurira mu bushinwa twese ntitwaparitse hanyuma kirya gihe batunzwe nabande kirya gese uwari gutunga uwo iyo mugore muri ubwo buryo iwe ntibyari byakomeye erega abagabo kirya gihe ntibajarajaye mu ndaye baragiye baturiza mu bana babo batangira kunywa igikoma bagihoza no kuzuba urumva ibi bintu rero nge iyo mbibaze nkabibara nkasanga ikintu kiri buntere gusambana ikintu kiri buntere kureka Yesu ni ibintu bihita bishira ni ibintu bitazamara imyaka nkahita mvuga nti ngewe nemeye kugutunga Yesu uri wenyine kuko ndabizi neza uyu mugabo y'amafaranga ashaka kunyishyurira ufite ubushobozi nange bwo kuzanyishyurira inzu ufite ubushobozi bwo kuzangurira imodoka ufite ubushobozi bwo kuzangira undi muntu hanyuma nkahita mbaniraho cita nkahita mbaniraho mama sharire reka ngaruke muri izinsengero zanyu cyangwa muri aba barokore bagenzi banyu mbona kenshi umugore utakibana n'umugabo cyangwa se mu buryo navuze uburyo bubiri hari uburyo butatu hari uburyo ko umugabo yaragutaye hari kuba mwaratandukanye mutandukanyije imbere y'amategeko cyase n'iki n'imiryango hari no kuba warapfakaye hari ukuntu societe ibigiramo impuhwe yego noneho nabonye mwebwe noneho hinjiramo na ba pasteri cyangwa se bavuga butumwe bagenzi banyu bavuga ku buzima umuntu yinjiyemo bati mama Charlene ntukwiriye gushaka undi mugabo dore ibi nibi nibi akabivugira kuri kamera akatubwira amakosa ya mama Charlene n'impamvu ariko hari umudamu mugenzi wanyu w'umurokore witwa Asia madamu nyakwigendera Pastor Theogene intambara rwana njyewe na n'ubu sindabona formule yazo umunsi umwe haje ngo umuhanuzi uvuga ko ngo ari uzamurongora ngo yumvishijwe ry'Imana undi munsi tukumva bamubwira bati wa mugore we ufite abana bane doruri mwiza uracyari muto ntuzashaka undi mugabo cyangwa se abandi bati ntuzashaka undi mugabo cyavuga bavuga butumwa babarokore bene wacu hakagira noneho uwo twabonye ku munsi w'ejo we nabonye arenza abandi bose nabonye ateye ubwoba kurusha ibindi byose twabonye we aravuga ko ari mu bari bari mu mupango wo kunywa amaraso ya pasteli hari n'ikigano nabonye yakoze sinuka cane yagikoze avuga ko ngo Antoine Rutayisire yabananiye ejo nyo video narayirebye numva uburyo uwo muntu abivuga noneho no mu Kinyarwanda ndetse ari Kigali ndabonye ko ibintu ko biteye ubwoba yemye polisi nari bungo nitwe twamunywe amaraso dore ngiyi video iri hehe dore n'uyu ngo yaravuga atya umva buriya nitwe twamutwaye
Let's nsubize mitangire. Pasteri inzahuke. Buriya nitwe twamutwaye. Yes. Nitwe twamutwaye. Twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagi kunwa maraso ye nange narindi. Amumvishe umuvuga butumwa. Intambara ni nyinshi ngo Asia wishaka undi mugabo. Intambara ni nyinshi Asia dorura cyari mwiza arerekwa ibi nibi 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 nibi. None haje undi na uvuga ati rwose ibyabaye ku nzahuke ni plan twari dufite. Ndetse aranavuga ko ari umwe mu banguye amarasoye. Ibi bintu Asia arabyitwara mate. Kankubwire. Ubuhanuzi uhura bufata gute? Ubona Asia. Mm. Uko mubona nuko mukeka nimba ariko ari. Mm. Hago ibi bintu birenze kuri we. Kuko hari igihe bigeze kumbaza ngo mama Charine ngo wari waragiye hehe kutaherukaga kuri YouTube ntimvuye gakosha igako. Arabyibuka mbere y'inda ya gisirikare. Ntimvuye igako. Ari uri kumwe na Joweli iyoboka mana. Nari ifite ikosi ryanjye ryo gutunga abana babiri bose basariye rimwe. Sibyo? Basariye rimwe. Nubaha Imana ntanyweye inzoga. Ntakoze nibyo byaha nsenga kuma nk'ubu ndasenga ubuzima bwanjye bugizwe no gusenga ibyo biraza biraba hanyuma rero Asia buriya bishobora kudusaza kuko ibintu biba kuri Asia nanjye birambabaza ariko buriya nawe iyo uza kugira usibye ko ibintu byanjye mbivuga byarangiye iyo uza kubona ibintu narindimo bari kuvuga uti ntabwo wenda byo byagiye ahagaragara n'amafoto buryo ndayahisha ntabwo njya nyerekana Asia ibi bintu harimo nta kuntu yabataza impamvu yabyo ntibishoboka kandi ari umukirisitu ntabwo bijya bibaho ibi bintu ari kunyuramo rero birimo inyungu kuri we birimo inyungu no ku mana ya Asia asenga kuko ibi bintu bimubayeho ntabwo ari we birangiriyeho Ibi bintu biba biri kuba muri ubu buryo ni ibitero byo kunaniza Asia. Ariko nanone bikaba amashuri ari kwigishwa yo kugaragaza kwihangana kwe azihangana akigisha n'abandi kugira gute kwihangana. Ikindi ibi bintu byaza no mu bundi buryo bwo kugira ngo isura y'abantu b'Imana ikomeze itagaciro mu banyamahanga ntihazagira umuntu wemera ko gukizwa bibaho mu buryo bubiri nimba Theo yarapfuye agapfa afite abana afasha mu rwego rungana kuriye yafashije ifubye afasha abapfakazi yafashije abantu mu buryo bwo komoka ibikomere isana mitima ni sana mitima bivuze neza yarabikoze abantu bakunda inyigisho ze barabohoka noneho igihe cy'urupfu rwe cyaragaragaye nta muntu urapfa muri iki gihugu ntawe nabonye no mu bayobozi bakomeye bapfa ngo ibintu bigere kuri rwa rwego abantu bababare ntabyo nabonye hanyuma akimara gupfa abantu ngo yateye nda ese kuki batabikoze atarapfa abantu yateye nda bahite bavumbukayo hariya harimo tekinike z'abadayimoni za satani zikomeye nimba se umuntu nka Theo bavuga ko yateye nda kandi wabonye ko n'ababivuze bavuze ko babeshyaga bahawe amafaranga nimba kiriya kintu gisohora ni ukugira ngo satani asuke umwuka wo kwereka abantu ko nta mukozi w'Imana ugihari barabeshya nawe twari twizeye nawe bose ni abanyamitwe n'abatubuze noneho iki kintu cy'ejo bundi cya kintu cyarambabaje cito cyarambabaje gusa muzaba mureba ibihemba bitwa abantu b'Imana izabahembera kuri iyi mihanda kandi izabahembasha nitaba izabahemba pe kuko nta muntu n'umwe utazahemberwa ibyo yakoze bamwishiye icara ubuzo ringana kuri iyo Asia kandi n'abana baba babireba noneho haje undi uvuga ngo yanyweye amaraso ya Theo yanyweye amaraso ya Theo sha abana ba Theo bari kumureba umugore wa Theo ari kumureba abakundaga Theo bari kubireba arabivuga nk'ubifitiye uburenganzira
arabivuga nkaho hari amaraso y'inkoko kuko n'urupfu inkoko iyo zipfuye nta kibazo nkajya ngo ni amaraso y'inkoko yanyweye wajya ngo naye ihene yanyweye umuntu nkate wagatinyuka kaza kuri kamera ngo ndemo bayanyweye haseka ntapfunwe ntabwoba ariko numurokore ntabyo nzi mbizi ko tari barumurokore yego nyine ibyo nibibaye ukora ibintu nkabiriya akenshi aba yintroducinze nk'umupasteri cyangwa umuvuga buto reka nze nyine nkubwire ahano harimo ikintu kiri inyuma tutabasha kumenya nona ariko kitari cyiza kuko naho bwaba ari ubuhamya kuko kuyanywa barayanywa ma kandi abayanywa do naha mu mahoteli hose murahahurira ntumenye hariya mu nsengero tube twicaranya abayanywa barayanywa byo ndubize ko bayanywa kandi bakambara imibiri yacu ninjoro bakambara ibindi bintu kuko ndabizi ko bajya babaha babatuma mugende natwe twese babara dutumyeho mu mugire gutya mu mugire gutya ibyo byo turabizi ntago ari ibanga ariko naho byaba byarabaye uburyo ari kubivugamo ntago ari uburyo buri kubaka nta nubwo ari uburyo bwo gutanga ubuhamya ngo abantu bamenye yuko satana hari birinde ahubwo n'uburyo bumeze nkaho ari misiyo yo kugira ngo bakomeze bashimangire ko Pasteur Théogène atakoreraga Imana ahubwo yari afite izindi mbaraga akorana nazo kugira ngo abantu bakomeze kwica umurimo w'Imana no kwangiza izina ryivuga butumwa naho se ya rero iyabanye nawe izakomeza ibane nawe hazakomera ndabizi natwe twese twagiye dukomera kuko dufite ibintu twagiye tunyuramo aha dore ngo iki kiganiro icyo ngicyo cyakabiri ngo niwe ikuzimu batumye kwica Théogène Antoine Rutayisire yarabananiye bashatse kwerekana ko Theo ntago yabananiye yakoranaga nabo ngo hari n'amasezerano ngo bari baragiranye ibi bintu ntago ari umwuka usenye nani wubaka nta nubwo ari umwuka w'Imana ntago umwuka w'Imana akora ibintu nk'ibi inyungu kandi ibi bintu birababaje inyungu zizwi nawe nabo bakorana inyungu barazifite nese bazira Dr. Rutayisire ngo yaratunaniye amacaci ya hano akorana na satani ndabona ari ikigano kiri kuri cano yitwa impanuro mu byukuri ibi bintu twe tubireba nk'abari inshuti za Théogène abamukundaga ndetse twabaga hafi n'umuryango we ariko tutekereze Asia aho ari nona ibi ngibi koko nawe arabireba akabona ari ugutwika koko Asi uko abifata ntago nabasha kubimenya keretse ubwo twibwira ariko se dutekereze niba ari byende abantu bavuga ngo baratwika ngo ni showbiz ku buryo uza kuvuga ngo nyakwigendera njyewe nabigize mu ruhare ngo nanyweye amaraso ibi bintu birababaje kandi Imana izabitura ibihwanye n'ibyo barimo barakora naho byaba byarabaye ntago kwe kuza kubivuga muri ubu buryo ariko nabwo biba byarabaye aba ari ikimenyetso cyo kwigamba ubwicanyi wabimenye naho byaba byarabaye ntago akwiriye kuza kubivuga muri buri buryo ni ikikwereka ko rero ibi bintu bakora bafite ibindi bibakoresha bafite n'uwo bakorera erega twese ntituri abakozi b'Imana oya ntago twese turi abakozi ntago waba ukorera Imana ngo utinyuke wicare kuri kamera imbere y'abana batewe Théogène yasize imbere ya si uze kwirata ngo wanyweye amaraso y'umugabo we uze kwirata imbere y'abana babuze papa wabo wabwiye ngo yemwe ba ni njye wanyweye amaraso ya papa wanyu ibi bintu ni ibintu noneho byaranandenze umva ko mpugura uyu murimo turekera Imana kandi ntago izarebera kuko byaranabaye ari nabyo ntago Imana igishinyagurira abantu nta nubwo iginyura muri izi nzira z'ubugome n'ubutindi ntago Imana igigenza gutyo naho yanagutuma ntago yagutuma ngo bikore gutya ngo nabigenze gutya ese reka nkubaze nimba ari ubuhamya koko byarabaye akaba yaranavuyeyo kuki yaje kubivuga ku mantuzi kuki yaje kubivuga akavuga imyirondoro ngo Théogène iyaza kuvuga ngo hari bamwe nese twe ntitubizi ko bajyayo ndabizi bajyayo hari n'isengero rwose babamo banatumwe ayo maraso barahari baba pasiteri
none se uje hano ukavuga ngo bamwe mu bapasteri bamwe mu bahanuzi bamwe hari abapasteri bagikuzimu pe hari abapasteri bayanywa pe hari nabantu bayanywa ariko kuza akajya ku myirondoro ya Theo bafite ibyo bokeshe kandi bitari byiza hari abantu hano mu Rwanda babwiriza kuri YouTube ariko kare ibintu avuga kareba naho bihuriye na Bibiliya ugasanga iyo Bibiliya itaracapwa pe none se ibintu bavuga n'abanywa inzoga bakabaseka ubwo urumva nyine ibyo bintu byemewe aho ushobora kubona umuntu w'umupasteri sibyo avuga indimi yabwiriza ariko araranganya amaso ngo arebe ko muri gushutinga ngo arebe ko kamera itavuye ngo kurebe arebe mu cameraman ngo arebe ko sound itavuye mu byukuri n'ubuhanuzi ariko ibi byose Yesu yarabivuze hmm? Yesu nta kintu atatubwiye aho umuntu ashobora kubona ngo amage agiye kukubaho cyangwa se ibintu bigiye kukubaho mu nzozi ari ibintu yarose bisanzwe kubera akugendaho yego agahita azakicara kuri YouTube ngo Imana iramubwiye oya sha oya nta mana eh abantu baza namwe ubwanyu mukabaseka nta mana yabatumye Imana iyo yagutumye ikintu cyambere iguha ubwenge kandi reka nkubwire ugira ngo Imana yafata inzagayaga n'inyagasozi zose ngo irazituma uzabaze abantu Imana ituma ikintu cya mbere iyo ishaka kuzagutuma no kugukoresha kujyana ku ishuri nta muntu ushobora kugenda mu izina rya nyakubahwa arinjiji buriya na nyakubahwa iyo atagiye ahana kareba agashaka intumwa areba umuntu uzabivuga nk'uko abishaka yego izo nyagasozi rero n'izo nyatsi zose abantu mureba mukababara abantu mureba mukanga Imana mukazina ku buhanuzi n'abahano ntago yabatumye nese Imana yakura ruzika reka da ikujyana ku ishuri ikakwigisha ikinyabupfura ikakwigisha ubwenge ku buryo nimba ari no kubwiriza sibyo nimba ari ukubwiriza nimba ari ubuhanuzi ubutanga nuri muri bira umuntu wese abireba buri wese agakura mwibye kandi ukabona ko abivuganye iki ubwenge ntago Imana yagutuma urinjije kandi umunyabwenge mvuga ntago ari wagiye kwiga amashuri menshi ahubwo Imana ikwigisha ishaka kugutuma kubami ifite ukuni kugira kabanzika kaguha imyifato kuko ntiwagenda imbere y'umwami ngo nuko uyirata umurata aho ngo Imana yantumye wapi iguha umwifato iyo gutumye ku batware iguha umwifato igutumye ahangaha iguha ahantu hose igutumye iguha uburyo bwo kubivugamo kandi izina ryayo rigahabwa icyubahiro naho ibintu bivugwa izina ry'Imana rigatukwa ntago biturutse ku mana nta nubwo bihava kuko Imana ibigira ngo bivugwe ikomeze gushimwa ikomeze gushyirwa hejuru ikomeze gukundwa ikomeze kwishimirwa ntago rero ibintu biyitukisha bituma muzinuka abantu b'Imana muzinuka ubuhanuzi n'abafite ubw'ukuri ntibemerwe n'abavuga iby'ukuri bakavugirizwa induru ntago biva ku Mana gusa mumenye ko abantu bose ntibakorera Imana hari n'abafite izindi mana bakorera ibyo si ibanga kandi Yesu yaravuze ngo muzabamenyera kuzo ku mbuto bera hanyuma mama Charlene tugana ku mwanzuro izi mbuga nkoranyambaga umuntu azigaragaraho agatanga ibitekerezo zigishirizwa zikorerwaho byinshi bitandukanye niye mico cyangwa se imyitwarire ikwiriye kuranga umuntu usanzwe ari uwo mu rusengero cyangwa se ufite ahurira no kubwiriza abantu ubutumwa ndetse n'abangaba tubona kuri social media tubihuze gute imyitwarire ikwiye kuba iyihe imyitwarire ikwiye kuba imyitwarire twese tukwiye kugira n'ukubaka kubaka abantu kuko ibi bintu dukora n'abantu bagira gute babireba ikintu dukwiye gukora cyane nk'abavuga butumwa cyangwa bitiriwe izina ry'Imana hari n'ababyiyitirira ariko nabo barimo hari n'ababyiyambitse ariko cita kuko hari abanyabona batari abanyabo karame umuntu wiyambitse umwenda wa polisi ataragiye ku ikosi ngo igihugu cy'umwambike n'umuntu wawambitswe n'igihugu buriya bari abantu baratandukanye hari ibintu rero biyambitse babiyambika mu nyungu zabo kandi abo simbabwira ngo basaba atya naho waba uri umwana wo muri primaire hari abana njya ndeba abana banjye
hari giye bafite telefone bakareba ngo koma mama nk'iki ni igipasteri ibaza yivani wanje wiga muri primaire mama iki ni igipasteri ubwo se umuntu ayivani yeyisi cyo kandi nzi ko agira ikinyabupfura akanakinenga ngo si igipasteri uko biri kose ni ibintu bita byiza ariko no mu Rwanda ngo araba pasteri bazige bagira isoni zo kwitwa pasteri kubera bo babona oya yego na no kwitwa abakozi b'Imana ariko ntibagira isoni ntibakagira isoni nta mpamvu yo kugira isoni ngani cyo nakubwiraga rero kuri cyo kibazo warumbajije ikintu gikwiye kutuzana hano nukubaka kubaka inkuru zubaka amagambo yubaka naho kumbwira kuza kumbwira ngo ntuza ya yashatse undi mugore no kubisesengura kumbwira ngo ntuze yashatse undi mugore mu buryo bidakwiye kandi ntago nta kintu biri bumarire nge yero mushatse ayo makuru si ifumbire mva ruganda nibura undangiye ho njya kuyigura ayo makuru nkuri kundangiraho narangura ngo njye gucuruza ayo makuru nta nubwo ari ijambo mbwiye uti wende ujye witwara gutya bizagenda gutyo amakuru adafite ikintu amaze nayo ngayo birimo ngo nabasesenguze ubwo busesenguze sesengura abantu basesengurire uvuga utari ko nkurikije ukuntu ubusambanyi buriho mu minsi iri imbere tuzahura n'ingaruka zimeze gutya na gutya yego uvuga uti nkurikije gucana inyuma kw'abashakanye kuriho mu minsi iri imbere haraza ingaruka zimeze gutya na gutya kuza kutubwira ko wa mukobwa yabyariye iwabo wa muhanzi yashatse undi mugore wa mugabo amaze gutunga abagabo batatu wa abagore mama Sharile ni ibitekerezo yatanze ntago byari bikwiye ibitekerezo byanjye ntibikwiriye cyangwa se uko byagenze no hari inkuru tutakeneye kumva ikindi kandi bantu mukoresheje imbuga ibi bintu mujye mumenya ko hari igihe bizagaruka kandi nibigaruka abantu bazagira isoni z'ibyo bageze gute z'ibyo bavugiye hano kuri kamera cyane ibi bintu bizagaruka reka mbabwire ibi bintu muri gukora bizagaruka bizagaruka abana bacu barakuze bizagaruka abana banyu barakuze ntago muzi aho abana banjye nabawe n'abantuza bazahurira umva nkubwira ukuntu mufite ikibazo nibashaka babikore neza wasanga umwana wawe wasanga uzaza kurambagiza iwanjye kurambagiriza umuhungu wawe wabona nanjye nzazi wawe gushaka umukobwa wawe umubifate gutyo iyo misango izaba imeze ite oya hatari ariko uje gusebya amabukwe ubize ute ko ntazakubera amabukwe hanyuma rero umunsi abana bazaba barabanye bikururi bicaye bari kureba YouTube babone waratukanye wandagaje so bukwe cyangwa ibi bintu mbitekereje cita nibuka ko bizagaruka ibintu abakora bizagaruka ikindi abitwa abakozi b'Imana bari gusenyera Imana nta muntu ujye uvuga nabi igihugu ngo aryame yumva yemye iyo uvuze nabi igihugu uburi mu minsi itari myiza ntago abantu bakosereza Imana bigeze kuri uru rwego rwo kwibeshyera ngo yabatumye itabatumye ngo izabihorere ntago izabihorera nta nubwo izabirebera hari igihe umuntu wese azikorera ibyo yavugiye hano dukwiye kuza rero tuje kubaka twananenga tukanenga tugira ngo tugire ibyo dukize kuko hari igihe abantu bakemura ibibazo kandi bagasega bateje n'ibindi amakuru y'abantu ntituyakeneye kubera ko dukeneye ikintu cyatuma wenda tubona kawunga dukeneye ikintu cyatuma twiteza imbere dukeneye ikintu mwatubwira cyatuma dusinzira dukeneye ijambo ryihumure dukeneye kumenya ibintu byinshi bitandukanye birahari ibyo dukwiye kumenya yego reka dusoreza aho ngaho mama Charlene umuntu ugukeneye yakeneye kumugira inama cyane bereganu byo guteka ukora yakugeraho gute cano irahari ariko umuntu ushobora kubenda akeneye kumugira inama ariko aho ubuzima nkubwo nkawe urimo cyane umuntu umugira inama ariko wabinyuzemo buryo ari umuntu akugira inama y'ibintu atanyuzemo kugira inama y'ibyo nabatakora cyangwa se atyakoze ariko buryo uri mu bihe cyangwa se wabinyuzemo akugira inama y'umumaro ubwo nimero ya 07 07 8 3 5 4 2 6 6 8
Reka dushimire mwebwe mwakurikiye ikiganiro, tubashimire ko mwabaye hafi mukumva ibitekerezo hasi muri comment section aho dutangira ibitekerezo. Urasanga nimero ya mama Charlene ku buryo ushobora kumwandikira ikintu uje muri comment nawe wandike ukubyumva uko utekereza ibintu. Ese iyi myitwarire hari muri iki gihe yitwaje Imana, yitwaje ubuhanuzi, yitwaje iki ariko idakwiye? Ese dukomeze tubishyigikire, biraryoshye ni showbiz ni ugutwika. Mujye muri comments mutubwire ko mubitekereza. Reka dushimire mama Charlene, Imana ikomeze ikugirire neza. Amen. Chita Magic.